Kongo cyangwa se Perezida Felix Tshisekedi, ngira ngo ku munsi w'ejo nibwo twari turi kubiganira ko Tshisekedi batubwiye ko mushobora kumvikana ibintu mukavugana ibintu yaba kimara kurenga umuryango bya bintu ngakamera nk'ubyibagiwe cyangwa se agahinduka cyangwa se ibyo bintu yongeye no kubiha agaciro. Ibyo bintu twarabiganiriyeho ku munsi w'ejo tukimara kubona ko yahuye na Perezida w'u Rwanda i Doha. Neza neza Tshisekedi amaze gusubiza ibibazo bimeze n'ubundi nk'ibivuguruza ibyo u Rwanda rwari rumaze gutangaza ku byabereye muri ya nama y'i Doha. Nibyo ngira ngo tuze kumva, kiraza kuba aricyo kibazo cya nyuma gisoza kino kiganiro, uze kucyumva neza witonze guhera ku munota wa mbere kugeza ku wa nyuma. Abantu bose bahise bavuga ngo ese bya biganiro byabaye ejo burya Tshisekedi araje ameze nkaho abitesheje agaciro mu buryo bumwe cyangwa ubundi bitewe n'ikiganiro Tshisekedi amaze gukora ku kinyamakuru bita Le Figaro mu kanya gatonya gashize. Tshisekedi, leta y'u Rwanda yari yatangaje ko ikibazo cya mbere kibangamiye umutekano w'u Rwanda ari FDLR, umutwe wasize ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. U Rwanda buri munsi rugaragaza ko icyo kibazo kibangamiye umutekano w'u Rwanda. FDLR yagiye yinjira mu Rwanda ikaza igatera amagrenade ikica abantu, turabizi. Tshisekedi mu bibazo asubije mu kanya bamubajije ku byerekeranye na FDLR mu gihe u Rwanda rwavugaga ko ejo bari muri Qatar aricyo kibazo cya mbere baganiriyeho, u Rwanda rugaragaza ko FDLR ibangamye ndetse igomba guhashywa. Tshisekedi ibyo bintu u Rwanda rwavuze arabivugurusha, agaragaje ko ibyo bintu u Rwanda ruvuga ngo FDL yarubangamiye bimeze nk'aho u Rwanda ruba ruri kubeshya cyangwa se mu yandi magambo twabyita nko gushakishyira impamvu ahantu itari, bitewe n'igisubizo Tshisekedi atanze muri kano kanya. Kora subscribe wumve ibisubizo byose Tshisekedi atanze muri interview guhera ku munota wa mbere kugeza ikiganiro kirangira, cyane cyane mu mpera ni uri buze kumva bino bintu bimeze nk'ibipfobya ibisa nk'aho ejo byari byaganiriweho muri Qatar. Reka nze nyuma y'uko ejo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda na Perezida wa Kongo bahuriye muri Qatar ndetse bikarangira bose impande zose ndetse byonyine na Qatar ubwayo igasohora itangazo ryanyuze muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Qatar bagaragaza ko impande zose zavuye muri Qatar zinejejwe n'ibivuye muri iyo nama. Uyu munsi tuvugana Tshisekedi yakoze interview n'igitangazamakuru bita Le Figaro ku buryo amagambo yavuze bisa nkaho u Rwanda ndetse na Kongo n'ubu batari kuri page imwe. Urebye amagambo Tshisekedi yasubije muri iki kiganiro yakoze uyu munsi agikoze mu kanya, icyo kiganiro kigiye hanze aka kanya. Tshisekedi yavuze amagambo asa nk'atandukanye cyangwa se nkeka ko anavuguruza ibyo u Rwanda ruvuga. N'amagambo avuguruza ibyo u Rwanda ruvuga, n'amagambo yoroshya ikibazo u Rwanda rwo rugaragaza ko gihambaye. Niyo magambo Tshisekedi yavuze. Tshisekedi avuze amagambo muri interview mu kanya ejo yari ari mu nama, avuze amagambo ubona ko asa nk'upfobya, nk'ugaragaza ko ikibazo u Rwanda buri gihe rushyira imbere rugaragaza ko kirubangamiye, icyo kibazo nta mbaraga gifite cyangwa se kitanashoboka. Mu yandi magambo aribyo ngira ngo turebe muri kano kanya, ku buryo abantu bose batangiye kuvuga ngo ese Tshisekedi ibintu ejo abantu bose babonaga byabaye mu nama cyangwa se ko twabonaga ko noneho ibihugu byombi biri kugendera kuri page imwe bigiye kuvamo igisubizo kizima, kuki Tshisekedi ayisaza nta n'amasaha aciyemo iyo nama ibereye muri Qatar agatangaza amagambo nk'aya ngaya? Mbega bamwe bakavuga ati cyangwa byahise bipfa n'ubundi ibyo yari byumvikanyweho. Reka turebe ikiganiro Tshisekedi akoze gikomeje gutuma abantu benshi bavuga ngo ese ibyemerejwe muri Qatar ku munsi w'ejo ahura na Perezida w'u Rwanda Tshisekedi nta gaciro na gake yabihaye. Ibyo nibyo tugiye kora muri kano kanya. Icyo usabwa ni kimwe gusa, kanda subscribe nze dutangire twumve ibintu Tshisekedi yavuze mu kanya gato gashize. Reka wenda duhere kuri iki kibazo cya mbere bamubajije. Ni interview Tshisekedi amaze gukora mu kanya gashize, nk'uko bisanzwe n'ubundi amakuru nk'ayo ngaya itasangwa kuri ya YouTube channel yanyu kugira ngo dukomeze tugendane n'ibintu aho bigeze, apana kuvuga ngo bibonye utinze ngo kandi ngo uzabimenye ejo. Ibyo bintu ushaka kubimenya byihuse cyane uza kuri ya YouTube channel yanyu. Tshisekedi ni ikiganiro amaze kugira n'igitangazamakuru cyamubajije ikibazo cya mbere Tshisekedi bahereyeho bamubaza. Tshisekedi bamubajije ku byerekeranye n'iyi nama ejo yagiranye na Perezida w'u Rwanda, uko iyo nama yateguwe n'ibindi byose ibyavugiwemo n'iki. Tshisekedi asubiza iki kibazo avuga ngo iyo nama ni inama cyangwa se uwo muhuro guhura kwangira Perezida w'u Rwanda, asubiza nyine ejo ibyabereye muri Qatar. Tshisekedi yasubiza ngo ngira ngo abenshi twibazaga ibyanavugiwemo. Tshisekedi yasubije ngo ni inama yabaye muri situation nziza cyangwa se muri condition nziza, ni ibintu byagenze neza, nyine ni ibiganiro byagenze neza, mbega bitaranzwe wenda n'uburakari n'amahane cyangwa se kutumvikana. Tshisekedi yavuze ati ni ibintu n'ibiganiro byabaye mu buryo bwa gishuti pe, ibintu byari sawa ejo muri Qatar. Ati
kano kazi kari karateguwe mbere n'intumwa za Katari, ati nizo zateguye uno muhuro mbere. Ati mu kwezi kwa kabiri kugeze hagati gutyo, ubwo nari ndi muri kino gihugu mu Budage, turi mu nama yabereye mu Budage, ibyerekeranye n'umutekano Tshisekedi yari yagiye mu mwarayibonye n'amagambo yatangarije mu kwezi kwa kabiri. Ati ndi muri iyo nama mu Budage nibwo naje kuhahurira n'intumwa za Katari zimbwira ko zikeneye kuba zampuza na perezida w'u Rwanda. Ati urumva ko bari barabiteguye mbere, naho ngaho iriya nama ubundi yateguwe n'abantu ba Katari muri iriya nama yabereye mu Budage. Ati izindi ntambwe cyangwa se ibindi tugomba gukora bigomba nabyo kuza gushyirwa mu bikorwa ibyo bumvikanyeje muri ya nama. Kuko ikintu cy'ingenzi cyane cyane muri iyi nama twaganiriyemo cyangwa se ejo cyaganiriwe muri ya nama yabereye muri Qatar ubwo nahuraga na perezida w'u Rwanda, ngo cyari uguhagarika urugamba ntihagire abongera kurasana kandi nta kondisiyo n'imwe ishyizweho, urugamba rugahita ruhagarara. Atariko nanone ibiganiro bigomba kuzakomeza mu rwego rwo kugira ngo tugere ku mahoro arambye cyangwa se ku bwumvikane burambye. Iki nicyo kibazo cya mbere babajije Tshisekedi, aho byari bikiri sawa. Tshisekedi umunyamakuru yahise amubaza ikibazo cya kabiri, aramubaza ngo hari ibiganiro cyangwa se hari ubuhuza bwari bwateguwe muri Angola bwagombaga guhuza igihugu cyanyu cya Kongo ndetse na M23 ishyigikiwe n'u Rwanda. Ndi kuvuga ikibazo nyine uko umunyamakuru yakibajije hano kugira ngo dukomeze tugendane. Umunyamakuru yabajije Tshisekedi ati hari ubuhuza bwagombaga kuba, bya biganiro byagombaga kuba ku itariki 18 byagombaga guhuza leta ya Kongo ndetse n'umutwe wa M23 ngo ishyigikiwe n'u Rwanda cyangwa se n'ubuyobozi bw'u Rwanda. Atariko ngo ndetse iyo M23 yamaze no gufata kimwe mu gice cy'igihugu cyanyu. Atariko ibyo bintu ntago byabaye cyangwa se iyo nama ntago yaje kuba. M23 ntago yigeze iza muri ibyo biganiro muri Angola kuri uyu wa kabiri. Urabivuga hiki? Tshisekedi yasubije ikibazo avuga ngo, abwira umunyamakuru ati ni gute wasobanura ko M23 yanze kuza mu biganiro byagombaga kuduhuza nabo muri Angola? Ati kwanga kuza muri iriya nama kwa M23 ni ibyemeza igihugu cyacu ndetse bikemeza n'ibitekerezo by'abantu mpuzamahanga cyangwa se n'ibitekerezo byemeza abanyamahanga ko no bagizi ba nabi ba M23 koko ari ibipupe. Uyu ni Tshisekedi ukiri kuvuga. Agira ngo mvikano kantu. Tshisekedi yasubije kino kibazo avuga ngo kwanga kuza kwa M23, murabize M23 yanze kujya guhura n'ubuyobozi bwa Kongo muri Angola. Ati kuba M23 baranze kuza mu biganiro, uyu ni Tshisekedi uri kubyivugira, kuba baranze kuza mu biganiro muri Angola ni ibyemeza igihugu cyacu bikanemeza amahanga ko M23 ari ibipupe biba bitegereje guhabwa itegeko kugira ngo bibashe gushyira mu bikorwa icyo ari cyo cyose. Tshisekedi akomeza avuga ngo ati abo ngabo bitwa M23 n'abanzi b'amahoro barangajwe imbere n'inyota yo kwikiza cyangwa se n'inyota yo gushaka aho bakura ubukungu ngo bikize cyangwa se bakire ku giti cyabo. Ati ibyo ngibyo kandi nta handi bari kubikura iby'ubutunzi bwabo usibye komeza gufatira aho ngaho bafashe ya matware nyine yafashwe na M23. Rero niyo muri kondisiyo nk'iyo ngiyo sinumva buryo kidushobora kubaka ikintu kirambye kandi cyanyacyo n'abo bantu. Avuga M23 ati niyo mpamvu riga buri gihe ati bigoye kubaka ikintu gikomeye n'abantu nk'aba ngaba bayobowe. Tshisekedi niryo jambo yakoresheje ngo abantu nk'abo ngabo barangajwe imbere no kwikiza, bafite inyota yo gukira kandi ubwo butunzi bakabukura mu duce twa Kongo baje bagashimuta bakokipa. Ati muri kondisiyo nk'iyi ngiyi biragoye ko wakubaka ikintu kizima gikomeye kinyuze mu mucyo n'abantu nk'abo ngabo bakoreshwa. Tshisekedi itongera ijambo rivuga ngo niyo mpamvu nahereye kera mvuga ko byakabaye byiza ubundi iyo tuganira n'umujyanama wa M23. Tshisekedi nyine akomeza avuga ko umujyanama wa M23 ari perezida w'u Rwanda. Avuga ati n'ubundi nta kintu, ati ibyo M23 yakoze nibigaragaza ko ari ibipupe biyobowe. Ati nta n'ikintu kizima mwabasha kugeranaho. Ati niyo mpamvu numvaga ko twakaganiriye n'umuyobozi wa M23 cyangwa se umujyanama wayo. Tshisekedi ameza avuga ngo uburyo bwonyine bwo kugira ngo igisubizo kiboneke ku butaka bwa Kongo ni ugukurikiza ibyemejwe mu masezerano ya Rwanda, ibiganiro bya Nairobi ndetse nanone n'ibyari byemejwe n'umuryango wunze ubumwe bwa Afurika, bino bihugu byunze umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Ati ndetse n'ibyemejwe n'umuryango w'abibumbye muri resolution 2773 ndetse byaje no kwemezwa n'akanama gashinzwe umutekano k'umuryango w'abibumbye mu mpera z'ukwezi kwa kabiri. Basabaga ko
hano no Tshisekedi atangiye gusobanura nyine ngo ikintu cyazana amahoro ya nyayo, ngo ikintu cyonyine cyazana amahoro ya nyayo ni ugukurikiza iyo myanzuro yose by'umwihariko yafashwe n'akanama k'umutekano k'umuryango w'abibumbye byasabaga ko u Rwanda ruhita rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Kongo. Hano Tshisekedi nibyo yatangaje uyu munsi avuga agaragaza ibintu byazana umutekano ngo muri Kongo, ngo ndetse u Rwanda ngo nuko rwakura ingabo zarwo muri Kongo ndetse bagahagarika n'ibikorwa bya gisirikare byo gushyigikira M23, se bikanasaba iryo tsinda ry'ibyihebe guhagarika ubugizi bwa nabi bikava ibyo byihebe bikava mu matware biri gukontorora aho ngaho none yarageze kuri M23. Tshisekedi n'aya magambo yatangaje ntago aho ngaho byari bikimeze nanone nkaho bisanzwe, kandi ejo yaganiriye na perezida w'u Rwanda. Ndagira ngo wumve ikindi kintu Tshisekedi bahise bamubaza wumve icyo yarengejeho mu kanya gato gashize cyane. Tshisekedi iki kibazo kindi noneho bari bagezeho yaje gushinja u Rwanda, arushinja ndetse ibintu byose. Tshisekedi umunyamakuru yamubajije ko hano ni ibibazo byinshi Tshisekedi amaze gusubiza mu kanya akimara kuva mu nama yamuhuzaga n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Bamubajije bati Tshisekedi bamaje ngo ese ibihano bimaze iminsi bifatirwa u Rwanda cyangwa se byafashwe na European Union cyangwa se bino bihugu bigize umuryango umwe bw'uburayi, ibihano byafatiwe M23 n'u Rwanda, biriya bihano byarabanejeje mubona biri gufasha cyangwa ni ibintu biri aho ngaho ubona ko bitabanejeje ijana ku ijana? Tshisekedi aravuga ngo imiryango mpuzamahanga yageze aho nayitangira kumva yishinja icyaha ko ibyabaye muri Kongo byose babibonaga bakabyirengagiza. Ati ibya byose byakorewe muri Kongo, ati ikimenyetso naguha uramutse urebye raporo zagaragajwe zo guhera mu 1993 kugeza mu mwaka wa 2023, amahano yose yakorewe igihugu cyacu muri icyo gihe, ati nkuko byemejwe n'umuryango w'abibumbye, ati ni gute abantu bakwemera kugura amabuye y'agaciro u Rwanda rujya gucukura muri Kongo? Uyu ni Tshisekedi ari kuvuga ati ni gute biriya bihugu byo hanze byakwemera kugura ubutunzi bwibwe muri Kongo cyangwa bwacukuye muri Kongo, igiciro cyabugenzeho ari ukumena amaraso. Hano mbega Tshisekedi ari kuvuga ati ni gute ibihugu nka biriya by'amahanga ubundi bigeraho byemera kugura amabuye y'agaciro yakuwe muri Kongo, u Rwanda rwabanje kumena amaraso muri Kongo. Ati niyo mpamvu imyanzuro yafashwe na biriya bihugu bigize umuryango w'ubumwe bw'uburayi European Union byo gufatira u Rwanda abasirikare b'u Rwanda ibihano bakanafatira abayobozi ba M23 ibihano, ati biriya bintu ni sawa cyane twabishyigikiye. Ndetse Tshisekedi akomeza avuga ngo iyo myanzuro ejo bundi yafashwe n'ibihugu bigize umuryango w'ubumwe bw'uburayi, ati ndetse n'imyanzuro irutse gufatwa n'ibihugu nk'Ubwongereza, Canada na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abo ni babandi bafatiye u Rwanda ibihano bose, ati ibyo neza ni ibyemeza ko umugizi wa nabi uri guhemukira Kongo nta gushidikanya ari u Rwanda. Uwo ni Tshisekedi mu magambo ye, ndi kukubwira ibiganiro atanze akimara kuva mu nama n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Tshisekedi arivugiye ati ibihano byose bimaze iminsi bifatirwa u Rwanda ni ikimenyetso ntashidikanyaho cyemeza ko ibyo bihugu byose bimaze kubona ko umugizi wa nabi uri guhemukira Kongo nta gushidikanya ari u Rwanda. Noneho Tshisekedi amaze gusubiza bino bibazo yaje kugera ku kibazo noneho wumva ko kigaragaza neza ko Tshisekedi n'igihugu cy'u Rwanda ntago bari kuri page imwe, ibintu ntago bari kubibona kimwe. Kubera iki? Wenda kugira ngo mbere uko tugera kuri iki kibazo ari nacyo kibazo gisa nkaho kigaragaza uburyo Tshisekedi abona ibintu uko bitandukanye n'uburyo u Rwanda rubibonamo, ndetse ari nacyo kibazo gikomeye cyane gishobora kuba kigaragaza ko ibyavuzwe byose Tshisekedi ashobora kuba atanabihaye agaciro gakomeye cyane. Mbere yuko tureba ikintu Tshisekedi asubije muri kano kanya, reka tubanze tugaruke ku by'u Rwanda rwari rwatangaje mu masaha make yari amaze gushira. Ejo perezida w'u Rwanda ubwo yavaga guhura na Felix Tshisekedi, perezidansi y'u Rwanda urugwiro babinyushije ku rukuta rwabo rwa X cyangwa se Twitter, bandika ano magambo ubanze uyumve neza kugira ngo n'ikibazo cya Tshisekedi uhite ucyumva. Bahise bandika ngo ubwo ni perezidansi y'u Rwanda yabyanditse kuri X, baranditse ngo Perezida Kagame yakoze inama yahuye na Felix Tshisekedi, yari aho bakiriwe na Sheikh Tamim bin Hamad, ibyo ngibyo byose twarabibonye. Ndetse hasi bakomeza bavuga ngo iyo nama yagaragaje ko abayobozi bombi, ubwo ni Tshisekedi na perezida w'u Rwanda, ko bashyigikiye imyanzuro ya EAC, ya nama yahuje EAC na SADC muri Tanzania. Ati
rugaragaza ko ibyo ngibyo ari bwo buryo bwiza bwagarura amahoro cyangwa se bwaba igisubizo ku bibazo biri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Ndetse u Rwanda hano hasi perezidansi y'u Rwanda yakomeje ivuga ngo kugaragaza ikibazo cya FDLR abo basize bakoze jenoside mu Rwanda, ndetse no guha garanti umutekano u Rwanda, nicyo no muri kano karere kacu turimo nicyo kintu kibanzweho cyane, cyangwa se nibyo bintu byaje kugarukwaho. Bivuze ngo perezidansi y'u Rwanda uyu munsi yatangaje ko bakimara kuva mu nama, Perezida Kagame akiva mu nama na Tshisekedi, perezidansi y'u Rwanda yagaragaje ko ngo mu bintu byibanzweho cyangwa se byagiye bigarukwaho ari ikibazo cy'abantu bakoze jenoside mu Rwanda bari muri FDLR. Icyo kibazo kigomba gukemuka no kugira ngo u Rwanda ruhabwe garanti y'umutekano warwo ndetse no muri kano karere. Ngibyo ngibyo babyibanzeho cyane. Ndetse perezidansi y'u Rwanda yakomeje ivuga ngo ndetse aba bayobozi bombi, ubwo ni Tshisekedi n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda, ngo nanone baganiriye ko hakenewe ibiganiro bya politike byihutirwa hagati ya AFC M23 nk'urufunguzo rwo kugira ngo hagaragazwe umuzi w'ikibazo cyose cy'amakimbirane ari kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Muri make u Rwanda rwaganiriye na Tshisekedi ku munsi w'ejo muri ya nama ko hagomba gutegurwa ibiganiro byihutirwa igitaraganya, ubwo ni hagati y'ibyo bihugu byose, bakaganira na AFC M23. Ariko wumvishije ko Tshisekedi mu biganiro yakoze ikibazo duhereyeho mu kanya. Tshisekedi yivugiye muri iyo nama ngo n'ubundi kuba M23 itaraje mu nama ya Angola ni ikimenyetso kigaragaza ko M23 ari ibipupe, byaba byiza tuganiriye n'umujyanama wa M23. Bivuze ngo iryo jambo ryonyine riravuguruza ibyo hano perezidansi y'u Rwanda yari yatangaje, ivuga ko mu byaganiriwe h'ejo i Doha bari bemeje ko bagomba kujya mu biganiro bya politike byutirwa na AFC M23. None Tshisekedi interview yavuye gukora n'ubundi agaragaje ko M23 n'ubundi ari ibipupe, n'ubundi nta kintu kizima babasha kuganira cyubaka, ahubwo ikiruta ari uko baganira n'umujyanama cyangwa se nguha amategeko M23 uko Tshisekedi akunze kubivuga. N'uyu munsi yabisubiyemo. Se urwandiko cyangwa se ibyanyujijwe ku rukuta rwa X na perezidansi y'u Rwanda, ibindi nuko perezida w'u Rwanda yagaragaje ko yizeye ko impande zombi nizikorana ibintu bizagenda neza, anashimira umuhuza nyine Sheikh Tamim bin Hamad. Icyo ngicyo ntabwo ari cyo kibazo. Urumva ko mu bintu hano perezidansi y'u Rwanda igaragaje tubashije kwibonera, perezidansi y'u Rwanda yagaragaje ko mu bintu byaganiriwe h'ejo muri Katari, kimwe mu bibazo bibangamiye u Rwanda nk'uko u Rwanda ruhora rubivuga harimo ikibazo cya FDLR, ndetse ni henshi byagiye bivugwa ahantu hose u Rwanda rusaba ko FDLR igomba kwamburwa intwaro, ndetse ko FDLR ihungabanyije umutekano w'u Rwanda, ko FDLR ikirukirita abandi basore nk'uko twagiye tubibona, ko FDLR yagiye yataka u Rwanda igatera ibisasi. Ibyo twese turabizi, bagiye binjira za Kinigihehe, mwagiye mubibona u Rwanda buri gihe rugaragaza ko FDLR ari ikibazo kibangamiye umutekano warwo. Ejo ngo baranabiganiriye i Doha. Tshisekedi rero muri interview uyu munsi yakoze bamubajije icyo kibazo. Bakimubaza icyo kibazo, ndagira ngo umve amagambo Tshisekedi yasubije. Mbega amakuru yatangiye avuga ngo ese wambara amashi cyangwa witeguye gukora uruhare rwawe kugira ngo umutwe witwaje intwaro wa FDLR ugizwe n'abantu bakoze jenoside mu Rwanda uwambura intwaro? Nicyo kibazo babajije Tshisekedi. Wumve Tshisekedi wamaje witeguye kwambura FDLR intwaro, uwo mutwe ugizwe n'abantu basize bakoze jenoside mu Rwanda? Tshisekedi yasubije ati cyane rwose, n'ubundi kwambura intwaro uwo mutwe wa M23 mumbabarire, uwo mutwe wa FDLR kwambura intwaro. Uyu ni Tshisekedi wese utangira gusubiza ati kwambura intwaro FDLR, kuyica intege no kuyicobya no kuyihashya burundu, ati n'ubundi byose byari bikubiye mu masezerano y'i Nairobi. Nicyo amasezerano y'i Nairobi yatangazaga, ndetse no gukuraho indi mitwe yose yitwaje intwaro, yaba ari iyo mu gihugu indani n'iyo hanze y'igihugu ikorera mu burasirazuba bwa Kongo. Tshisekedi binagiye kubyica. Uyu mugabo sinzi ikibazo afite, cyane cyane mu bintu avuga akunze kubyitondera cyangwa se akabikora bishaka. Tshisekedi yahise avuga ngo FDLR uyu munsi ni abantu koko bari muri Kongo, nta nubwo barenze abantu 750. Abo ngabo bahoze ngo n'abandi bakenya cyane b'abajenosideri basize bakoze jenoside mu Rwanda. Ati FDLR rega nta kiri cyo, nta kantu k'amafuti kari aho ngaho ataho ugereranije na M23. Ngira ngo ibyo ngibyo bisobanuye neza ko abantu bose babonye interview bamaze kuyireba bahise bavuga ati Tshisekedi nta gahunda afite n'ibiganiro by'ejo byahuje u Rwanda na
Perezida Felix Tshisekedi bisa nkaho n'ubundi batari kuri page imwe cyangwa se batabona ibintu kimwe, kuko u Rwanda ruravuga ati tubangamiwe n'umutekano wacu wangizwa na FDLR basize banakoze jenoside hano ndetse nibabi cyane. Tshisekedi akaza avuga ati abo bantu ntacyo bari cyo, n'abantu batarenze 750, n'abantu noneho barimo bakenya basize ngo banakoze jenoside mu Rwanda, ati FDLR nta kiri cyo kabisa, n'akantu k'amafuti karaho ugereranije na M23. urumva ko ntago bari kuri page imwe narwo babona ibintu kimwe. Ibi ngibi Tshisekedi iki kibazo cya nyuma nasubije kita kivuguruza bimwe mu byanditswe na Presidence y'u Rwanda igaragaza ko ibyo bari baganiriye u Rwanda rwari rwagaragaje ko ikibazo cya FDLR kibangamye cyane, ariko Tshisekedi icyo kibazo kibangamiye u Rwanda rushyira imbere. Tshisekedi hano ni nko kuvuga ati muba muri kwiriza cyangwa se icyo nta kibazo kirimo kabisa. Abantu 750 nabo barimo ngo bakenye basize bakoze jenoside, ati FDLR nta kiri cyo, niko Tshisekedi asubije. Sinzi gusa Tshisekedi nanone yongeyeho aravuga ati twese turi kurebera hamwe ko twashaka amahoro arambye, ndetse Tshisekedi yongera kuvuga ko ibindi biganiro bizongera bikaba hagati y'u Rwanda na Kongo cyangwa se nka kuri bari bahuye mu rwego rwo kugira ngo barebe ko ibisubizo byaza, bivuze ngo hari ibindi biganiro bigomba kuzakomeza kuba hagati y'u Rwanda ndetse na Kongo. Gusa abantu bakimara kubona ibi bintu Tshisekedi asubije mu kanya cy'ividoha, abenshi babonye ko bisa nkaho harimo akabazo kagoranye cyane. Ibuka gukora subscribe, ndaje twikomereze n'ibindi biganiro. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame muri kano kanya agarutse cyangwa se yongeye kuvuga ku kibazo cy'umuhungu wa Habyarimana wahoze ayobora igihugu cy'u Rwanda. Ni ikibazo umunyamakuru w'umunyamahanga yarabajije Perezida Paul Kagame uyu munsi, ngira ngo mwabonye ko Perezida yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru bitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye. Umwe mu banyamakuru yaje kubaza Perezida ikibazo tugiye kumvira ngo twumve n'igisubizo Perezida yamuhaye, ariko by'umwihariko Perezida yongera kugaruka kuri gahunda za Tshisekedi afitanye noneho n'umuhungu wa Habyarimana Juvenal wahoze ayobora igihugu cy'u Rwanda. Perezida yamugarutseho asobanura ibye, ngira ngo mu minsi yashize ari ikiganiro twari twakoze cyagarutse kuri ibi bintu, babwira ko umuhungu wa Habyarimana, icyo kiganiro kiri kuri YouTube channel yanyu n'ubundi. Umuhungu wa Habyarimana mu minsi yashize nari nababwiye ko aherutse gusura igihugu cya Kongo, akajya muri Kinshasa agahura na Tshisekedi, aho bari gupanga imipango yo kugira ngo barebe ko yakirwa umuntu uhagarariye icyari kigiye gushyirwaho cy'itsinda cyo kugira ngo gihuze abatavuga rumwe bose mu butegetsi bw'u Rwanda, abarwanya u Rwanda ndetse byose hamwe n'abandi banzi bose b'u Rwanda bifatanye na FDLR, mu by'umwihariko barebe ko umuhungu wa Habyarimana yabayobora, akaba ariwe umuyobozi wabo. Ahanini ngo Tshisekedi impamvu yari yemeye gukorana nabo cyangwa se ari no kubafasha kuko ari ukugira gusa ngo ahanini agendere no kuri iyo influence yo kuba uyu muhungu wa Habyarimana nyine yarahoze ari umuhungu wa perezida. Ibyo rero icyo kiganiro ngira ngo twarakibonye mu minsi yashize, reka twigarukire umunsi wa none. Uyu munyamakuru hano yabashije Perezida w'igihugu cy'u Rwanda iki kibazo, ngira ngo mwumve. Perezida nibwo yamusubije noneho asobanura no kuri iyo gahunda zose za Tshisekedi, FDLR ndetse na Perezida nako n'uyu wahoze ayobora u Rwanda Habyarimana Juvenal umuhungu we, gahunda ari gupanga na Tshisekedi. Reka mwumvishe ikibazo. Ngo ikibazo nk'uko cyumvishe, uyu munyamakuru yahawe umwanya ngo abaze ikibazo Perezida w'u Rwanda, arangije aramubaza ngo uyu munyamakuru yabashije Perezida w'u Rwanda aramubaza ngo ese ubivugaho iki ibyerekeranye no kuba ibyaha byari biri gukurikiranwa kuri Agatha Habyarimana wahoze ubwo n'umugore wa Habyarimana nyine Perezida w'u Rwanda. Uyu munyamakuru yabashije Perezida ngo ubibona ute nyine, ubivugaho iki kuba Agatha Habyarimana mu gihugu cy'Ubufaransa baramuhanaguyeho ibyaha cyangwa se atakiri gukurikiranwa n'inkiko, kuko hari iperereza ryamukorwagaho mu nkiko, ariko inkiko zo hanze mu Bufaransa ziza kugaragaza ko ibyo byaha byose yakurikiranwagaho atakiri kubikurikiranwaho. Hano rero uyu munyamakuru yamubazaga ngo ibyo urabivugaho iki. Uyu munyamakuru yahise yongera abaza Perezida ikibazo cya kabiri kivuga ngo ese nanone ubivugaho iki byerekeranye n'uruhare umuryango wa Habyarimana ndetse n'uyu mugore ukiri mu Bufaransa Agatha Habyarimana ngo n'abana, ati uvuga iki ku ruhare na influence nyine uwo muryango wa Habyarimana bagifite
cyangwa se n'imikoranire bafitanye n'ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse n'ibyerekeranye no gukorana na FDLR. Perezida yasobanuye ati ibi ngibi rero nibyo mpora mbabwira cyangwa se naherekane mvuga byerekeranye n'ukuri, kuko rimwe na rimwe ibya kera bihora bimeze nk'aho byigarukamo, amateka yisubiramo. Ari byo bigenda bikageraho rwose bisa nk'aho bigabanyirije, mbega bigabanya ubukana cyangwa se bigafata ikibazo bikacyoroshya cyane, by'umwihariko nka FDLR, ikibazo cya FDLR. Yashize rwose tumaze igihe tubizi tunabibona ko umuhungu wa Habyarimana Juvenal cyangwa se umwe mu bahungu ba Habyarimana ngo afatanije n'abandi bahunze u Rwanda bakavuga u Rwanda bakagenda baba muri Europe ndetse n'abandi banyarwanda ngo baba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ngo bamaze iminsi bari gukora ndetse ngo bari gushyira hamwe bahuza imbaraga, ngo hari ibyo bari kugerageza gukora by'umwihariko ngo bakorane na FDLR bagira ibyo bashinga. Byumvishe mu kiganiro nababwiye twatangiye babwira, twari twabisobanuye byose neza ko abo bose bahuje imbaraga, ikitwa ko bose batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda, abanzi b'u Rwanda, abo bose bari kugira icyo bashinga kugira ngo kiyoborwe n'umuhungu wa Habyarimana. Perezida yari ari gusobanura anavuga ngo tumaze iminsi tubibona ko ari gahunda bari gukorana abo bose n'uwo muhungu wa Habyarimana, n'abo baba mu Burayi, abo muri Amerika bamwe na bamwe, ngo hari ibyo bari gukora kugira ngo babishinge bakorane na FDLR. Ati ndetse by'umwihariko bihagarariwe cyangwa se biyobowe na perezida wa Kongo Felix Tshisekedi we ubwe ku giti cye. Ati barabarukirita bakabashoramo amafaranga, ati ibyo byose bikozwe na Tshisekedi. Bamaze iminsi bashinga ibintu byinshi cyane. Ibyo byose tuba tubibona tunabikurikira, ati twagiye tunakurikirana tukamenya ingendo bagiye bakora basura guverinoma ya Kongo Kinshasa. Ngira ngo Kinshasa nari nababwiye ko umuhungu wa Habyarimana yasuye guverinoma ya Kongo agiye guhura na Tshisekedi Kinshasa. Perezida Rugendo abisobanura neza aravuga ati tuba tubibona byose tubikurikirana ko hari n'ingendo abo bantu bose bakora bakajya guhura n'ubuyobozi bwa Kinshasa, ati ndetse bakagira n'ibindi ubuyobozi bwa Kinshasa buborohereza cyangwa se bubafasha kugira ngo binjiremo. Ati ndetse muri abo ngabo harimo n'abahuze ari abayobozi hano mu gihugu cy'u Rwanda nabo bahunze bakagenda imyaka 20 ishize. Ati abo bose bagenda bakifatanya n'iyo FDLR mu rwego rwo kugira ngo bakomeze bateshe agaciro u Rwanda ndetse no kugerageza guca intege ngo guverinoma idakomeza gukora itera imbere. Ati ibyo ngibyo urabibona hirya no hino bagerageza gusa nk'ababipfukirana nk'ababihisha, atari ko n'ubundi murababona abo ngabo bari mu muhungu wa Habyarimana n'abafitanye isano nawe barimo umugore wa Habyarimana bagiye bajyanwa mu nkiko. Perezida akomeza avuga ngo hari ukuntu iyo turi kuvuga ku kibazo cya FDLR baba dusubiza ngo ese ubundi iyo FDLR muvuga ni abantu bangana iki? Ati nkaho twebwe iyo turi kubavugaho tuba tuvuga abantu wenda bari mu kato, ariko ntabwo tuba tuvuga abantu bari bonyine bari hariya. Ati ni abantu bari gushyirwamo imbaraga, bari guhabwa ingufu, ndetse bakanashyirwa mu mirimo cyangwa se bagakoreshwa n'abo ngabo bafitanye imikoranire, urugero nka perezida wa Kongo Felix Tshisekedi ndetse na guverinoma ya Kinshasa. They are strengthened, they are made effective by the association they have with, for example, the government in Kinshasa or some authorities in Europe who allow this to, and then in the end cyangwa se n'abandi n'ubundi buyobozi bwo mu Burayi bakorana, ati baba bakorana nabo atari ko bakongera bagahindukira kino kibazo bagashaka kukigira nk'aho ari gitoya cya FDLR. Ngira muri kumva uburyo bisobanurwa ko FDLR
yishyira mu kazi by'umwihariko ubuyobozi bwa Kinshasa ndetse ngo n'abandi bayobozi, ariko ngo noneho byagira imbere y'abantu bagashaka kuyigira nk'aho ari akabazo gato, atabo FDLR ubundi muba muvuga none umubare ungana iki, mbega bakabigira nk'aho ari utuntu tworoshye. Ati ibyo byose rero iyo ubifashe ukabihuriza hamwe ubasha kubona ishusho ngari y'uburyo ki badushuka cyangwa se babeshya abantu ndetse n'ibindi bikorwa bibi cyane baba bari gukora kuri iki kibazo turi mu byitwa ngo turi kugikemura, ariko hari ibindi bibazo bari gukora inyuma kugira ngo urabyumva ku buryo bari kubisobanura uko bisobanutse. Ati ibi byose iyo ubihuje uhita ubona nyine uburyo ki ari ibintu bari gukora bizengurutse kino kibazo. Nyine hari ikibazo kiba gihari bikagaragara mu bitangazamakuru, mu nyandiko zisoma ko ikibazo bari kugishakira igisubizo, ariko ugasanga nka perezida wa Kongo ari guhura n'umuhungu wa Habyarimana na FDLR n'abandi banzi bose mu Rwanda kugira ngo bashinga ikintu kinini. Icyo kintu kinini kigomba gukora nawe urabyumva. Nibyo perezida yasobanura akavuga ngo hari ibindi bintu baba bari gukora bagashuka abantu, ariko hari ibindi bari gukora bibi cyane. Byose ugahita ubibona ibi byose biba biri kuba hano mu burasirazuba bwa Kongo ndetse n'urwo rusaku baba bari kuvuza, warangiza nyuma ukabona imyanzuro yatanzwe na UN, mbega ukabona ibyo byose bari kubikora, ariko ukabona ntabwo bashishikajwe cyangwa se nta nubwo bahangayikishijwe, cyangwa se ukabona ntabwo bashaka no kumenya cyangwa kuvuga ku kibazo cya FDLR, cyangwa ntibanavuge kuri abo ngabo bashyigikiye iyo FDLR. Kagerageza mbega kwitandukanya n'ikibazo cya FDLR, ahubwo bakagerageza kubagira nk'aho ari inzirakarengane. Nabo ngabo bashyigikiye FDLR ubwabo bakagerageza kwigira inzirakarengane. Ikibazo ni uko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yagisubije, ariko kwibutsa yuko uyu muhungu Habyarimana kugira ngo wagiye ubyumva nk'uko twari twabivuze mu kiganiro cy'ubushize ko aheruka gukorera n'ingendo mu gihugu cya Kinshasa agiye guhura na perezida cyangwa se n'ubuyobozi bwa Tshisekedi kugira ngo bakomeze baganire ku byerekeranye no kuba bakorana na FDLR n'abo bandi bose batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Hari n'amakuru nanone yemeza yuko ngo zimwe mu nama zabo zishobora kuba ahanini zizajya zibera Kinshasa ndetse ngo n'igihugu cy'u Burundi akaba ariho bizajya bibera Bujumbura, bakomeza kubahuriza imbaraga. Ibyo nabyo turaza kubireba mu kindi kiganiro, iby'umuhungu wa Habyarimana urugendo aherutse gukorera mu Burundi ndetse ngo n'inama idasanzwe iri mu mwaka utangira, murabona ko tugiye kuwugeraho. Kora subscribe hasi nze dukomeze n'izindi nkuru. Wow. Ni made in Rwanda. Hold on. Allô? Chou, ça va? Ça va bien, chérie? Guess what? Narindi kuva UTC ndi gusohoka mbona shop icuruza ibintu by'ama made in Rwanda yitwa Intwari Collection. Bafite amashati meza, inkweto nziza, mana yanjye. Ni nabuze ikintu nzaha boyfriend wanjye. Okay. Hano mbonyemo ishati nziza yo mu Intwari Collection, niyo nzamuha pe, kandi ndabizi azayikunda, azayitasokoza pe. Ahubwo shu ugomba kubanguka ugashakira gift your husband, and I know you will thank me later, sweetheart. I have to. Okay, turavugana shu. Kamanze nkure ndakubwiye uko byagenze. Bye. Sawa. Mu cyumweru gishize nibwo nageze gutya mbona amakuru yavugaga ko Darumendera yitabye Imana yapfuye. Icyo gihe narabipostinze kuri Instagram, twakundi nyine wifuriza umuniro uko ridashira, ariko nyuma nza gusanga ayo makuru yari ibihuha nari maze gupostinga bitanyakuraho. Bitewe n'iki? Darumendera yarakubiswe hasi mbega n'uburwayi ajyanwa mu bitaro. Abanyamakuru rero babandi babatwikaho mu Buhinde bahita batangira gutangaza ngo yitabye Imana. Icyo gihe birakwirakwira ngo yitabye Imana, birasakuza ahantu hose mu itangazamakuru, abantu barababara kugeza naho ibitangazamakuru bikomeye ku isi byavuze ati koko nibyo ashobora kuba yapfuye. Gusa bigeze nimugoroba, hari mu gitondo, nibwo twaje kubona noneho umuryango we
urimo abana be by'umwihariko barimo Sunny Deol ndetse na Bobby Deol n'umugore n'abandi bose bari kuvuga ngo ibyo bintu muri gukora ntago ari byo. Papa aracyari muzima, ntago yapfuye, ari mu bitaro ararembye ariko ntago yapfuye. Icyo gihe twagiye kubona tubona ibyamamare byose uzi bikomeye mu gihugu cy'Ubuhinde, guhera kuri Amitabh Bachchan umushuti we cyane babanye ndetse benda no kuba bari muri generasiyo imwe, cyane cyane ubwo ni mu myaka, yazindukiye ku bitaro aza kumusura. Hakurikiraho buri cyamamare cyose cyo mu Buhinde uzigikina filime ndetse no ku bayobozi b'Ubuhinde bose basura ibitaro. Aho ni mu cyumweru gishize baza gusura Dharmendra, ubona ko bahangayitse bafite ubwoba. Gusa bidatinze, hashize iminsi igera muri 5 mu bitaro baramusezereye arataha, baravuga ngo Dharmendra none ameze neza, asezererwa mu bitaro. Nyuma y'iminsi mikenya ageze mu rugo, noneho yaje gupfa bya nyabyo. Uyu munsi tuvugana Dharmendra ashize umunsi apfuye. Abantu benshi bakomeje kubona ibitangazamakuru bikomeye hirya no hino ku isi, bakabona ibyamamare hirya no hino ku isi bari gupostinga, kugeza muri Amerika, mu Burayi bari kuvuga ati He-Man yapfuye, He-Man yapfuye. Dharmendra bari baramubyiniriye cyangwa se bari baramwise akazina ka He-Man bitewe n'uburyo ki atarasanzwemo. Uyu ni umugabo wagize ibigwi bidasanzwe, abenshi ntabwo bashobora kuba bamwibuka neza cyangwa se barabonye filime ze kubera ko yazikiniye kera, ariko abenshi bazi abamukomokaho, bazi filime z'abana be. Ariko burya mu Buhinde cyangwa se n'ahandi mu bantu basanga bakuze, bazi neza ko aba bana be batari ko barabaye abasitari iyo bitaba papa wabo, ndetse bazi ko nta n'uzigera abasha gufata imitima y'abakunda sinema mu isi ndetse no mu Buhinde kurusha papa wabo ariwe Dharmendra. Uyu mugabo Dharmendra wenda kuba atamuzi, uyu niwe papa wa Sunny Deol ndetse akaba ari nawe papa wa Bobby Deol, ndetse akaba yaraje gushaka umugore wa kabiri bakabyarana umwana w'umukobwa bita Esha Deol, nawe waje gukina amafilime, ndetse n'uwitwa Hana Deol. Ubu tuvugana n'abuzukuru batangiye gukina amafilime, ariko abo ntabwo turi bubiteho cyane. Reka tubanze tugaruke ku bigwi by'uyu mugabo Dharmendra. Dharmendra abenshi bagiye bibaza ngo ese Dharmendra cyangwa se ubuzima bw'umukinnyi wa filime bubarirwa mu bikombe yatwaye byo kuba yaratwaye ibikombe byinshi ngo ni umukinnyi mwiza wa filime? Ese umukinnyi mwiza wa filime bibarirwa mu mafilime menshi yakinnye, cyangwa umukinnyi mwiza wa filime bibarirwa mu kuvuga izina rye abakunzi ba filime cyangwa se abaturage muri rusange bose imitima yabo igatera bakavuga ngo umuntu twiyumvamo dukunda n'uyu? Buri gihe rwose umuntu abakina filime ukabona bamurundaho ibikombe, ukabona rwose amafilime byitwa kahenze niwe uyakina, ariko mu mitima y'abaturage bavuga ngo umukinnyi wa filime w'ibihe byose mu mitima yacu mu Buhinde bakubwira ko umukinnyi wa filime mwiza mu mitima yabo utazigera ugira umusimbura. Ntabwo ari bano ba Shahrukh beje ubundi uri kubona, ntabwo ari muzehe Amitabh Bachchan, bose bakubwira ko umuntu utazigera bava mu mitima ari uyu mugabo Dharmendra bitewe n'ibintu yakoze. Uyu mugabo mu gihe kingana n'imyaka 60 ishize yakinnye filime mu Buhinde, yereka inzira, aharurira inzira bano bakinnyi bose ba filime ujya ubona mu Buhinde baza bikora ibintu, ukabona bateruye ibyuma, ukabona rimwe barakina filime basetsa, ubundi ukabona barakina filime babyina neza, ejo ukabona barakina filime abakobwa bakunda. Mbega bwa buntu bwose uzi bukinwa n'abakinnyi bakina filime zo mu Buhinde ukabona bibagira ibitangaza. Ibyo byose ni inzira yaharuwe n'uyu mugabo bita Dharmendra, bituma bamubatiza akazina ka He-Man. Na n'uyu munsi ngira ngo mwabonye n'umuyobozi mukuru w'Ubuhinde w'igihugu yatangaje ati He-Man yapfuye, ndetse ibi ngibi ni ikigaragaza ko ari igihe cyarangiye. Yandi magambo, uyu mugabo yaraje asa nk'uharuye inzira cyangwa se ashyiraho umurongo ngenderwaho w'abandi bose baje bagenderaho na n'uyu munsi wa none. Nubona Shahrukh akora ibi, nubona Akshay Kumar akora ibi, nubona ndakina gutya, ibyo byose bisa nk'aho byaharuwe n'uyu mugabo Dharmendra. Hari uburyo yasanze sinema imezemo, ikinwamo, ibyo byose araza arabihindura. Ndetse uyu niwe muntu waje gutuma icyitwa ngo umusitari wa filime akundwa mu Buhinde, cyangwa se abantu bagatangira kubona ko ari nk'ibyanyabyo. Mbega ntibongere kureba filime bameze nk'abari kureba filime, bakajya babona umugabo, bakabona umugabo ni igitangaza, bakabona ibintu ari gukina ntibisanzwe, bagatangira kumera nk'aho noneho banamusenga, bakavuga ati uyu muntu ntago asanzwe, ntago abaho. Ubundi rero ubuzima bw'uyu mugabo Dharmendra bwatangiye gute? Reka duhere kuri uyu mugabo. Bizwi neza ko mu Buhinde buriya abantu benshi mubona bakina amafilime b'ibyamamare mu Buhinde baba babikomora ku miryango yabo. Hari abakurambere babo bakinaga filime, bakaza babakurura akaboko babashyira muri sinema, nabo bagakurura bazabakomokaho gutyo gutyo, ku buryo usanga sinema yose iriya kera twita ngo ni Bollywood, rura ruganda rwa sinema mu Buhinde, bumeze nk'aho mbega ari ikintu cy'ikene wabo. Yaba zino z'abanyeterugu, zino za Nollywood n'ibiki, usanga n'ubundi bose ari ikene wabo. Papa sogokuru wanyu yakinnye filime,
muri za 30, muri za 40, muri za 50. Sogokuruza wanyu amaze gukina filime abyara umwana ahita amuzana muri sinema, nawe abyara abana bazana muri sinema, kuzamuka kugeza uyu munsi none abana benshi mubona bari gukina filime nuko basekuruza na basekuru bari abantu bakina filime. Biba bigoye kugira ngo muri Bollywood cyangwa se muri hano mu Buhinde, muri sinema y'Ubuhinde, umuntu azaturuke ku ruhande nta gisekuru cyangwa se nta kintu cy'ikiryango kibirimo azinjire mu ruganda rwa sinema cyangwa se rwa filime azakine filime abo umustar akundwe. Uwo muntu ntago abasanzwe. Uwo muntu ni nka Sharukani n'abandi bantu bake cyane babarirwa ku ntoki. Ubundi abandi bose biba ari ibintu by'umuryango. Uzabona adafite papa we wakiriye filime cya sekuru cya sekuruza, ubwo basekuru baraba director b'amafilime cyangwa se baraba producer b'amafilime cyangwa se bafite aho bahuriye mbega n'ibijyanye na sinema muri rusange. Nuko bikorwa hariya. Gusa uyu mugabo tugiye kureba Dharmendra we nta muntu wamukuruye akaboko. Niwe muntu wa mbere mu muryango w'iwabo watagije ibintu byo gukina amafilime. Uyu mugabo Dharmendra akiri umwana bakubwira ko ngo yakuriye mu muryango w'umupapa umukanira. Baba papa nyine bavuga ngo ntago tugomba kujyana n'igihe n'ibigezweho, tugomba kugerageza kurera abana bacu mu buryo batazaba basama ngo bajyane n'ibigezweho. Ku buryo papa yari yaravuze icyo gihe filime sinema zari zigezweho mu Buhinde, ariko papa yaravuze ngo uyu mwana tugomba kumurinda ntazigere areba amafilime. Nk'uko uyu munsi none hari urugo ujya mugasanga hari umubyeyi wavuze ngo abana ntibagomba kureba amafilime, ntibagomba kumva imiziki bitazabajyana mu bishuko by'isi. N'urwo rugo yakuriyemo. Gusa umunsi umwe yaje gutoroka mu rugo areba filime. Amaze kureba filime, yarebye filime imwe mu buzima bwe. Akimara kureba iyo filime yahise avuga ngo kira kintu nicyo nanjye ngomba kuzakora ubuzima bwanjye bwose. Uyu mugabo Dharmendra yavutse mu itariki 8 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1935 avukira ahitwaga Nasirari muri Punjab. Igejeje imyaka 13 n'umugabo Dharmendra yaje gucika mu rugo nubwo bari baramubuje kureba filime. Areba filime y'umugabo bitaga ngo ni Dilip Kumar. Ayo filime bayitaga ngo ni Shahidi. Iyo niyo filime yarebye afite imyaka 13. Guhera icyo gihe atangira kujyamo nk'abantu bakina filime, yitoza gukina, mbega atangira kubikunda. Akaba yari umwana w'ibogari. Dharmendra buriya yari ibogari, ngira ngo baraza kugenda banyurizaho udufoto twe twa kera akiri muto. Icyo gihe zari za filime wasangaga zisa nyine ntwaribura. Guhera icyo gihe Dharmendra yakunze filime bitewe n'iyi filime yarebye bitaga Shahidi. Amaze kwegera hejuru, amaze kugeza muri ya myaka 20 gutyo, yabwiye papa we ati papa ko nshaka gukina filime. Papa we yaramwishe, arambwira ati ibyo bintu ni ibiki. Arangije yegera mama we, buri abahungu na ba mama bafite ukuntu babanye. Mama we aramwumva aramubwira ati mwana wanjye gerageza ko kugende wikurikirira indoto zawe. Umwana yavuye muri icyo giturage yari atuyemo, afata gari ya moshi yerekeza mu murwa mukuru Bombay. Uyu munsi wa none ntabwo hakitwa Bombay, yasigaye yitwa Mumbai. Yinjiye muri Bombay avuga ngo ngiye mu marushanwa aho abantu bakirira amafilime, ngende ngerageza impano yanjye ndebe nimba bantoranya bamperore nanjye nyine. Nta mwene wabo yari azi mu ruganda rwa sinema nk'uko uyu munsi bigenda, nta muntu n'umwe yari azi. We yinjiye muri Bombay gutyo afite imyaka 23. Hari ahantu yasanze muri Film Fair Talent Hunt Contest, aragenda asaba ko nawe arapurayinga nyine ajya kurushanwa kugira ngo arebe ko hari akarore yabona. Amaze kugera muri iryo rushanwa yasanzemo abahanga cyane cyangwa se abanyabigwi bameze nkaho twabita ngo ni ba papa w'uruganda rwa sinema mu Buhinde, babasaza barabitangije. Uwo munsi bari bari mu witwa ngo ni Guru Datti, ndetse harimo n'uwitwa ngo ni Bimal Roy. Baje kubona uyu mwana impano ko yari ayifite, baramukunze, babonye ukuntu asa neza, yari agasore k'akabogari, babona ukuntu afite impano n'ukuntu umutima yawushyize muri ibi bintu bya filime. Baramubona baravuga ati uyu mwana tugomba kumuha role agakina. Kirinye filime igenda gahoro. Iyo filime bayitaga ngo ni Dil Bitelahum Bitele. Iyo filime yayisohotse afite imyaka 25. Ibaze filime yakirinwe imyaka 2 nyine igenda gake basohora izindi. Iyo filime ye ya mbere yayisohoye afite imyaka 25. Iyo filime yarakunzwe ariko ntago yinjije amafaranga rwose ngo uvuge ngo ni filime igiye kumuhindurira ubuzima bayicyamamare. Nyuma y'imyaka 6 akina amafilime ariko nyine biraho batabikunda, batabyumva neza, kwa kundi umuntu abakina filime nyine aho za hari ko bidakunda neza. Amaze kugeza nyuma y'imyaka 6 ari gukina filime, yaje gukina filime yitwa ngo ni Full or Patal. Iyo filime yaje gukundwa cyane by'umwihariko kuko yari filime ijyanye n'ibintu by'urukundo, kandi uyu musore yari ibogari, abakobwa barayikunze ndetse bahita banamugira acteur principal bari uyiyobora bitewe n'ukuntu yasaga neza kandi azi ko actinga rwose neza, ku buryo ubona ko filime y'urukundo ahababaye arababara, ahishimye ukabona aratwaza ngo neza cyane. Babonaga gafite impano mbega yo kujyana na filime ijyanye n'urukundo, bigakubitiraho ukuntu yasaga.
iyo filime ngo yamugize umusitari, baravuga ngo uyu mugabo aturutse. Icyo gihe nubwo yari ari gukina ngo amafilime akunzwe ndetse n'abantu batangiye kumukunda, akomeje kuba icyamamare, ariko ngo yaje guhura n'imbogamizi z'uko icyo gihe hatangiye kuza abandi bakinnyi b'amafilime b'abahanga cyane, mbega b'ibyamamare bakunzwe cyane, hahandi nyine kompetisiyo itangira kujya ku rwego rwo hejuru. Aho twavuga nk'umukinnyi w'amafilime bita Shami Kapoor, hakuwa kundi mbega utangiye kuyobora sinema ubona ari we uyoboye, hakahita haza undi muntu akahita gutwara abafana ukabona niwe abantu bari gukunda cyane. Icyo gihe hadutse umugabo bitaga ngo ni Shami Kapoor, bitangira kumugora gufatisha. Uyu Shami Kapoor mbega niwe twamwita nk'ari we sekuruza w'umuryango w'abitwa ngo ni ba Kapoor. Ujya ubona ba Karisma Kapoor, ba Karina Kapoor, ababyeyi babo bose bigenda bihura nabo, ba Ranbir Kapoor na ba Rishi Kapoor, kiba ari ikintu cy'ikiryango cya ba Kapoor bose. Abo bose n'ubundi mubazi muri sinema uyu munsi wa none. Hiyongeremo undi mukinnyi nawe witwaga ngo ni Rajendra Kumar, atangira guhangana n'abo bagabo mbega kugira ngo abarenge, bitangira kuba imbogamizi. None ahura n'imbogamizi y'undi mugabo bitaga ngo ni Rajendra Khanna, uyu nguyu akaba papa w'umugore wa Akshay Kumar. Za ku myaka 34 yaje gukina filime yitwaga ngo ni Satyakam. Filime yikinnye noneho yavuye muri za role bari bamumenyereyemo, agaruka ari umuhanga mu byerekeranye n'ibintu by'ikoranabuhanga cyangwa se kuzana ibitekerezo bishya bishobora kuvumbura tekinoloji ishobora kuba yakoresha. Iyo role ngo yaramugoye cyane ariko yarakunzwe, bituma abantu bamubona mu ishusho itandukanye nuko bari basanzwe bamubona filime akina. Yaje kugira gutyo none hagirana umubano mwiza n'umudirector wari ugezweho wa mbere bitaga ngo ni Mukesh Hrishikesh. Tuma muhindura, aramubwira ati noneho tugiye gutangira gukina filime za action gusa, va muri izo drama, va muri izo za comedy wakinaga, muri izo filime zindi ngiye kukwimura nkujyane muri filime noneho za action zo kurwana. Yahise amukinisha filime ya mbere ijyanye na action yakinnye ikanarebwa cyangwa se igakurwa cyane, abahindi bagatangira kubona ko uno mugabo adasanzwe. Dharmendra yamukinisha filime yitwaga ngo ni ya Don Ki Barat, yari filime ya action. Abahindi baravuga ngo n'ubwa mbere tubonye filime ya action irenze, irimo umukinnyi uri kubikora neza nkuko twabyifuzaga. Rero uwo munsi atangira gukina amafilime menshi ya action, harimo izitwa Jugunu, zindi nyinshi cyane. Gusa ngo akagira ikintu cyo kuvuga, Dharmendra ngo yagiraga ikintu cyo kuvuga ngo abantu bamaze kumenyera muri filime z'imirwano bashobora kundambirwa bakampaga cyangwa se bakambara nk'umuntu ukina filime z'imirwano gusa utashobora izindi. Ahita atangira gushaka abandi ba director noneho bamukinisha filime za comedy kugira ngo hose abahari. Nimba mujya mubona ukuntu bari abakinnyi b'abahinde babigenza, hari igihe rwose avuga ati hano bashobora gukeka ko ari iki nshoboye gukina gusa, reka mve muri action nje muri comedy. Yahise ajya noneho kwinjira mu filime y'amakomedi, abikora neza cyane kurushaho. Imyaka 40 yaje gukina filime ya comedy cyangwa se isekeje yitwaga ngo Chupke Chupke. Iyo filime na n'uyu munsi ni iy'ibigwi, abahinde bose ubona kugeza ku muyobozi w'ubuhinde ni filime bakuriyeho bareba bavuga baturiya mugabo yaduhaye ibyishimo bitabaho. Mbega uburyohe, mbega uburyohe. Ntuzavuge ngo wariye umuceri utarariye umuceri wa Lucky Rice. Uri umubyeyi uhahira urugo, uri umukozi wo mu rugo utumwe guhaha, genda ubaza Lucky Rice. Uyu muceri w'igitangaza wera mu Rwanda uri mu moko menshi cyane ku buryo buri umwe yisangamo bitewe n'amikoro ye. Tubafite umuceri mwiza muremure wo mu Bugarama, umugufi, basmati ibereye ibirori na brown rice, tutibagiwe akawunga keza, ifu y'igikoma ya finori n'isukari ihendutse, byose byo mu Rwanda. Akarusho kandi ushobora no guhamagara iyo nimero ubona kuri ekara yawe bakakoherereza ibiro byose by'umuceri ushaka mu rugo iwawe, ukarenzaho inote y'igihumbi gusa. Ahira kuri wa@luckyrice.com cyangwa mu maduka yacu akwegereye. Lucky, ibyiza bihebuje. Muri uwo mwaka kandi nibwo yaje gukina filime y'amateka yagaragajemo ubwenge, yaba muri action yaba muri comedy. Iyo filime bayita ngo ni Sholay. N'uyu munsi mu Buhinde yubajije imwe muri filime z'ibihe byose itazibagirana, bakubwira filime bita Sholay. Iyo filime yayikinnye ari kumwe n'umugabo mukunda witwa Amitabh Bachchan. Uyu ni umwe mu bakinnyi ba filime mu Buhinde wagiye kugaragaza ubumenyi budasanzwe mu kubyina. Buriya ukuntu abantu bakunda filime z'Abahinde bavuga bati hari nk'abantu bitwa ba Hrithik Roshan ubu usanga ari abahanga mu kubyina ndetse ubona ko banabyina neza cyane, ariko ngo byose bisa nk'ibikomoka n'ubundi kuri uyu mugabo Dharmendra. Niwe muntu wa challenges abandi bakinnyi b'amafilime akabyina ibintu bidasanzwe, akabyina neza ubona ko nta guhatiriza, ku buryo abandi bakinnyi bose bavugaga ngo natwe tugomba gukina filime tukaza kugera ku gipimo nk'icya Dharmendra uburyo abyinamo cyangwa se tukamurusha. Mbega yabahaga umukoro. Uyu mugabo Dharmendra bivugwa ko ngo buriya ngo abafana be benshi yagiraga ngo bari igitsina gore cyane, bitewe n'ukuntu yakinagamo filime, ukuntu yabaga yirekuye, uburyo yari bogari, ngo yasaga neza, buriya yari mwiza cyane.
bigatuma abakobwa bamukunda ku buryo ngo uriya mugabo bita Amitabh Bachchan yari inshuti ye. Amitabh Bachchan yari inshuti ariko uriya mugore we babana Jaya Bachchan nawe ukina amafilime akaba umugore wa Amitabh Bachchan ngo ni kenshi yahoraga abwira Amitabh Bachchan ngo umugabo urenze ngiye mbona rwose umeze nka Greek god ni n'uyu mugabo bita ngo ni Dharmendra. Uyu munsi wa none umuntu w'ibogari bavuga mu Buhinde nyine baba bavuga ati ntagasanzwe bakunze kwita ngo ni Greek god, n'ubundi ni Hrithik Roshan. Mubona ukuntu ameze ari bogara, abakobwa ngo bamukunda ku isi bavuga ngo ni umwe mu bagabo ba mbere beza ku isi. Dharmendra icyo gihe umugore wa Amitabh Bachchan yahoraga amubwira ngo uriya mugabo ni mwiza pe. Ibaza umugore wawe mubana munza ko uhora kubwira ngo uriya mugabo ni mwiza, kuko nawe yakinaga filime Jaya Bachchan yahoraga abwira Amitabh Bachchan ati ndifuza kuzakina filime ndi kumwe na Dharmendra. Mbega baramukundaga n'abagore bubatse mu yandi magambo bakamukunda. Ibyo Amitabh Bachchan nibimunezeze kumva ko umugore we akunda inshuti ye, abavuga ati ririya bogari Imana yatwihereye. Mu kuzamuka mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda muri za 70, 72, 73, 75 kuzamuka muri za 80, uyu mugabo ibintu yari ari gukora Dharmendra nibitangaza gusa Dharmendra baje kumunenga ikintu kimwe. Yari yarashatse umugore wa mbere ariwe bitaga ngo ni Prakash Kaur. Uwo mugore bari barabyaranye abana barimo Sunny Deol ndetse n'uwitwa ngo ni Bobby Deol. Ariko nyuma yaje gushaka umugore wa kabiri, uwa mbere batarahana divorce. Urumva umugabo nk'uyu mukunzwe n'abakobwa cyane. Ntabwo bari barabyaranye abana babiri gusa, hari harimo n'uwitwa ngo ni Vijeta ndetse na Ajita, Sunny Deol ndetse na Bobby Deol. Abo bose bagerageje gukina filime ariko nizabahira ntibakwamamara cyane. Abamamaye ni Sunny Deol na Bobby Deol, abo ni abana yabyaye ku mugore wa mbere. Aza kubyara umugore wa kabiri rero babyarana abana b'abakobwa babiri, barimo uwitwa ngo ni Esha Deol ndetse n'uwitwa Ahana. Maze kugeza imyaka 43 yashinze uruganda rwe cyangwa se icyo twakwita ngo ni nk'ikigo gitunganya amafilime cyitwaga Vijayita Films. Ari naho noneho yahise avuga ati umuhungu wanjye w'imfura Sunny Deol nawe wasaga neza cyane. Buriya Sunny Deol ntumubona ashaje. Sunny Deol ubu ngubu ni mukuru nawe afite imyaka 38, niwe mfura ya Dharmendra. Icyo gihe yahise avuga ati umwana wanjye nawe agomba kuza gukina amafilime. Sunny Deol yatangiye gukina amafilime ahera kuri filime bitaga Bitab, ariko atangira gukina iyo filime yari yarashoyemo amafaranga na papa we ariwe turi kuvugaho Dharmendra. Ndetse Dharmendra yahise avuga ngo ni njyewe ugiye kukumanaginga. Buriya Dharmendra niwe wamanaginze umuhungu we w'imfura akinjira muri sinema ariwe Sunny Deol. Sunny Deol urumva ko yinjiye mu ruganda rwa sinema, inzira ziharuwe. Papa we ni umustar, afite amafaranga, afite uruganda rutunganya amafilime. Mbega mu yandi magambo yari umuntu mbega ibintu bye bigiye kwihuta cyane. Gusa na papa yakomeje gukina ntabwo yerekeye aho. Buriya Sunny Deol yakinnye amafilime ariko akaba arusha imyaka myinshi buriya murumuna we Bobby Deol, kuko ashobora kuba amurusha imyaka igera muri 18 ndakeka. Urumva Sunny Deol yabaye umustar akina filime aramamara, ka Bobby Deol kakira akana gatonya cyane. Uyu mugabo Dharmendra amaze kugeza imyaka 60 nibwo yazanye noneho uyu mugabo bita ngo ni Bobby Deol cyangwa se umuhungu we wa kabiri Bobby Deol, amuzana mu ruganda rwa sinema aramubwira ati ngwino nawe ukine muri filime bita Barisat, mbega igushyira ku isoko batangire bamenye ko nawe wakina amafilime. Ni mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 95 nibwo Bobby Deol yakinnye filime ye ya mbere bitaga Barisat. Iyo filime yari irimo ibyamamare byinshi, byose byari byishyuwe na papa wari we bita Dharmendra turi kuvuga. Aramubwira ati ngiye kugukinisha filime irenze. Hari harimo witwa Twinkle Khan, niwe Twinkle Khan, harimo witwa Raj Babari. Ibyo ni ibyamamare gusa ndi gukubwira. Danny Denzo Gupta, abo bose ni abastari. Papa yamuzanira aramubwira ati bano bastari mwana wanjye bagiye kugufasha gukina muri iyi filime, ariweho acteur principal, ndetse biraza gutuma uhita wamamara byihuse. Kuko niko byagenze. Bobby Deol akimara gukina Barisat yahise ikundwa, ahita mbega b'umusitari nk'uko umukuru nawe yari umusitari Sunny Deol, bahita bakomereza kuri uwo mujyo. Papa arakomeza arabamanaginga guhera icyo gihe cyose. Uyu ni umugabo utaragiye uhabwa ibikombe byinshi mu myaka ye y'ubutari gukina amafilime, ariko ni ibikombe yagiye noneho ahabwa amaze kugera mu zabukuru. Afite muri za 60, 70 batangiye kugenda basubiza amaso inyuma bakabona ibikombe batagiye ahabwa ari muto akwiye kubihabwa nk'umuntu watanze umusanzu ukomeye, ariko akirengagizwaga n'abatanga ibikombe, ariko mu bafana no ku isoko yabaga ayoboye mu micururize. Uyu mugabo yaje kugeraho ibyo gukina amafilime asa nk'ubigenzemo gake, akajya akina nka filime rimwe, ubundi arangije ashyira imbaraga ze mu cyitwa ngo ni ashyira imbaraga ze mu byerekeranye no guproducinga amafilime, agashora amafaranga abandi bakina amafilime, akamanaginga abahungu be bakina amafilime meza. Mbega abo umuntu ushora amafaranga mu kugira ngo abandi bantu bakina amafilime, ndetse agira inzu yamamaye cyane abantu bazanaga amafaranga ikabatunganya
kwitunganyiriza amafilime. Ndetse uyu munsi wa none iyo bari kubara abakinnyi ba filime mu Buhinde bakinnye amafilime menshi akamamara cyane, ya filime nyine bavuga ngo ni ibihe byose cyangwa se ni filime yamamaye cyane, Dharmendra rero wakinnye amafilime menshi mu Buhinde yamamaye. Buriya hari ukuntu umukinnyi wa filime aba afite amafilime menshi yakinnye ariko ugasanga menshi ntago yabaye aya mbere ngo ayobore, mbega aba ariyo ya mbere mu gihugu, aba afite amahiti menshi. Uyu mugabo yaranzwe no kuba arusha abandi bakinnyi b'amafilime yo mu Buhinde hiti nyinshi muri filime yagiye akina. Amafilime ye hafi ya yose yabaga ari amahiti, igihe abandi banaflopinga. Uyu mugabo Dharmendra ngo yakomeje gushyira imbaraga ze by'umwihariko mu bana be barimo Sunny Deol akiza, ku buryo ngo Sunny Deol amafilime yose yaproducinzwe na papa we Dharmendra yamuhesheje ibikombe bihambaye bimuhana ririya zina afite uyu munsi wa none. Yakoze umuhungu we ku buryo yamukinishije amafilime amukora nk'umuntu w'indwanyi udasanzwe ukunze kuvuga ngo afite igipfunsi gipima ibiro ngo 2.5. Mujya mubona Sunny Deol yagiye gukubita abantu ari kuvuga ngo mfite igipfunsi ngo gipima ngo ibiro 2.5. Nukubera iki avuga ibiro 2.5? Nukubera guha icyubahiro papa we niwe watangije ibyo bintu arwana amafilime mu mafilime ye yajyaga ajya nawe ajya gukubita abantu barabikundaga abahinde nuko babikunda. Papa yakundaga kuvuga ngo ingumi ipima ibiro 3. Niyo mpamvu uyu mugabo Sunny Deol ubona mu Buhinde bakunze kuvuga ngo afite igipfunsi gipima ibiro 2.5, ni ukugira ngo nyine ahe papa w'icyubahiro atarenga papa we ngo avuge ngo ingumi ipima ibiro 3 cyangwa 4 cyangwa 5, agomba kujya munsi ya papa we nyine, kuko papa we niwe watangije utwo tuntu tw'udukoryo tw'utwiryo two kuvuga ngo ingumi ipima ibiro bingahe. Mu myaka ya 69 yaje kwinjira muri politike ndetse baranamutora, by'umwihariko baramutora cyane, atsindira umwanya muri Bikaneri ahitwa Lok Sabha. Nubwo Dharmendra ari we managingaga abahungu be cyangwa se wabazanye mu bijyanye no gukina filime, ntiyigeze akina filime ari kumwe nabo. Bakinaga filime zabo akamenamo amafaranga, akabayobora, akabadirectinga, akaba producer, akagira ate, ariko ntiyigeze agaragara muri filime ari kumwe nabo mpaka mu mwaka ubwo yari afite imyaka 72 nibwo yaje kugaragara muri filime ari kumwe n'abahungu uko ari babiri, Sunny Deol ndetse na Bobby Deol. Iyo filime bayita Apne. Ndetse ngo uyu mugabo bavuga ko ngo yabashije kubona ibintu byinshi. Buriya uyu mugabo Dharmendra abana bahitinze akiri muto. Urumva umuntu w'icyamamare hari igihe agira agahitinga cyangwa se akamamara ariko bikaza kugira agahura n'imbogamizi agasubira inyuma akazima, hari igihe azimye, hari n'igihe yongera akazanzahuka. Uyu mugabo Dharmendra yazamuye Sunny Deol. Sunny Deol akina amafilime arakundwa aramamara, haza kuza abandi bana barimo abo bandi bagenda bamuryana hiti, mbega bimera nkaho Sunny Deol bya bindi twita ngo yazimye, asubira inyuma arazima. Ngira ngo benshi murabizi Sunny Deol yaratwitse agera arazima burundu. Papa arabibona ko umwana azimye ariko aza kongera aragaruka, arongera araka. Ngira ngo n'ejo bundi mwabonye filime yasohoye, ni imwe muri filime ze z'ibihe byose zatwaye amafaranga menshi ndetse zaninjije amafaranga menshi kurusha. Iyo filime iri ku gasobanurifilms.com. Mbega papa yabonye umwana we ahitinga arazima, apfuye yongeye kumubona umwana we yongeye guhitinga cyangwa se yarongeye guhitinga. Kimwe no kuri Bobby Deol umuhungu we wa kabiri. Bobby Deol buriya yabaye umusitari cyane, ageraho ubusitari buba bwinshi, ariko aza kubona haje abana batangiye kumurusha kwakitinga arazima, niko twabyita. Ariko kuzima kwe ngo ahanini byatewe n'amadepresiyo. Buriya abasitari ngo hari amadepresiyo ngo utamenya bajya bagira. Bobby Deol aragenda mu musinzi. Bobby Deol buriya yaragiye amara igihe kinini yabaye umusinzi, wa wundi mubi cyane wikundira agacupa. Papa biramubabaza aravuga ati umwana wanjye nazamuye yabaye umusinzi, n'urugo rwaramunaniye yibereye umusinzi, ruha rwahandi nyine umuntu aba yarakoronijwe n'amayoga. Ariko ngo papa byibura ako gahinda ntago yagapfanye, kuko igihe cyarageze Bobby Deol igihe kiragera we ubwe ava ku nzoga. Amateka ya Bobby Deol tuzayagarukaho n'impamvu yavuye ku nzoga n'uburyo Salomon Khan yamufashijemo n'ibiki byose. Ava ku nzoga arongera akora siporo. Uyu munsi wa none ni umugabo w'imyaka myinshi uri muri za 50 ariko iyo murebye ubona uburyo ahagazemo, uburyo yubatsemo umubiri, nije rwose. Ubu ngubu ari gukina amafilime, ari gutwika, ari mu bantu bayoboye mu Buhinde b'abasitari muri kano kanya bari gukina amafilime akunzwe cyane. Mbega ameze ahubwo nkaho yiyuburiye akagaruka anarenze muri cya gihe cyakiri mutoya. Ibyo byose papa bavuga ko ngo ari ibintu byiza, bavuga ati byibura apfuye yarabonye abana be bakazima, akaba yongeye gupfa, yongeye yari ari mu byishimo by'uko abana be uyu munsi wa none bakiri kuri top, bakunzwe, bari gusigasira ibigwi bye ndetse bameze neza, mbega bavuye muri bwa buyobe n'ibindi byose byabasubizaga inyuma. Mazina yakuriye yiswe n'ababyeyi ni Dharam Singh Deol. Pfuye amaze kubona filime z'abuzukuru be.
bamwe mu buzukuru batangiye nabo gukina amafilime. Yandi magambo apfuye neza yaraharuriye inzira ibisekuru bye. Kindi ngo buriya ngo abahinde nta nubwo Dharmendra bamukundiraga by'umwihariko n'amafilime gusa, ahubwo ngo Dharmendra ngo ikintu gituma anakundwa yari afite igikundiro n'icyubahiro kidasanzwe n'uburyo ngo asanzwe yimereyemo, uburyo amezemo ngo nibyo bituma agira igikundiro gihambaye cyane. Uyo ngo abantu bahuye nawe mu buzima kuva akiri muto, abantu bose bahuye nawe, yaba ari abanyamakuru bagiye kumukoresha interview, yaba ari abaturage, yaba ari abandi bakinnyi b'amafilime, yaba ari abantu bose bataziranye nawe, ngo umuntu wese uhuye na Dharmendra bakavugana ngo yahitaga amukunda kuko ngo niko yimereye. Ngo abantu benshi ngo bakunze guhura n'abantu bakomeye, ugasanga ngo barashaka gutega amatwi abantu bakomeye bakavuga ibyo bagezeho kugira ngo abandi bantu babumve, ariko Dharmendra ngo yari afite impano yo kugira ngo ahubwo iyo yahuraga n'abantu abari bo bose we yabategaga amatwi akaba ari we ubumva, ngo bigatuma ngo abantu byaratumaga bamukunda cyane. Niyo mpamvu yari yarageze naho yitwa ngo ni He-Man wa Bollywood. Dharmendra apfuye afite imyaka 89 ndetse yapfiriye mu bitaro bita ngo ni Kendi Hospital, aho bivugwa ko uno mugabo ashobora kuba yishwe ngo na kanseri ya prostate. Gusa ngo ntago ariyo gusa, kuko ngo akenshi bavuga ko ngo uyu mugabo yakundaga no kujya mu bitaro, hari igihe yajyagamo bakamushyira mu mabomboni babona byanze akavayo, ngo ni umugabo wajya kurwara umugongo, wajya kurwara imitsi. Se mu minsi yashize yari yagiye no kwibagisha ijisho rye ry'ibumoso, imitsi y'ijisho ry'ibumoso ntago ryarebaga, mbega yaramaze igihe ahora mu bintu bijyanye no kwa muganga, ava kwa muganga ataha, mbega ubuzima bwe ntago bwari buhagaze neza. Akimara kwitaba Imana uyu munsi wa none ngira ngo mwagiye mubona amavideo, abari kumusura, bari gusura umuryango we, bajya gushyingura ni ibyamamare byose. Umuyobozi w'igihugu cy'Ubuhinde Narendra Modi nawe yamwifurije uruko ridashira mu gahinda kenshi cyane, aba bayavuga tuzahora uri inspiration ku rubyiruko rutonya kuko waduhaye ibyishimo, ndetse ni n'abato bakwigiyeho byinshi, n'abitwa ngo n'abastar uyu munsi nabagerageza gutera ikirenge mu cyawe. Nagahinda kenshi by'umwihariko ku bari bazi Dharmendra, ku bakunze filime ze, by'umwihariko ku bakinnyi b'amafilime bo mu Buhinde bose yagiye yenspira. Reka mubwire ngo ibuka gukora subscribe aho hasi, ubwo nukenera ko tuganira no ku bana be nabo bameze neza cyangwa se ibyo bagiye bakora, no kubitubwira muri comment, n'ibindi byose waba wifuza tukagenda tubigarukaho. Ciao ciao. None ngiye kubabwira ibintu bitandatu, gusa muri ibyo bintu bitandatu ndaza kuvuga ikintu cya mbere. Abantu bamwe babanze bavuge ngo ngende cyaho no kureba ikiganiro mbivuyemo kubera hari ukuntu ndi kumva bidahuye n'imyemerere yanjye, bandi bavuga bati ibyo bintu ntago ari byiza bihabanye n'indangagaciro. Yivuga icya mbere bamwe bahite bavaho bafe kuri iyi YouTube channel bagende. Ku cya kabiri bamwe baraza gutangira wenda basobanukirwe, abandi bumve n'abanyabwenge cyane bavuga ati ubundi wabivamo nkajya kwirebera ko hari ahantu hari amatiku, hari ibintu bisekeje, hari ibintu biri bugire gutyo, bya bintu nyine biri aho hose byandagaye, uwo nawe afema ajye kubireba nta kibazo. Ku cya gatatu umuntu turi buze kuba dukomezanya ufite gahunda cyangwa se uzi icyo ashaka, ni umuntu uri butega amatwi guhera ku cya mbere, yakwemeranya nacyo atakwemeranya nacyo, akumva icya kabiri cya gatatu kugeza tugeze ku cya gatandatu dusoje. Uwo niwe muntu uri buze kuba kuko afite gahunda y'intego z'uyu mwaka. Ubu tuvugana arabamaze no kugenda avuga ati ibintu ko nta matika arimo, ko nta gusebanya kurimo, ko nta gutukana kurimo, ko nta kumena amabanga y'ubuzima bwite bw'abandi bantu. Hari abamaze kugenda kuko ibyo bintu hano nyine batari kumva ari byo giye kuvuga, nta nubwo ibyo bintu bijya birangwa hano. Nareba sezeranije nimba rushaka kumva ibyo bintu bitandatu wakora tugitangira uyu mwaka, reba aho hasi hano handitse subscribe, urebe umubare w'abantu bamaze kugeramo. Ni abantu bari seriye, ni abantu basobanutse, babonye ko iyi YouTube channel ariyo yabo, bakavuga ati hano ni mu rugo, reka tujye dukora subscribe kugira ngo n'ikiganiro kigezeho tujye tuba bambere kukibona. Tangira umwaka ukora subscribe ahantu hawe kuri channel yawe, dukomezanye twubaka umuryango mugari. Abantu benshi bifuza guhundira ubuzima bwabo pe, cyane cyane abagabo, abakobwa, abasore, abakobwa, Iki ni ikiganiro Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Kaikwamba uno wo muri Kongo. Ni ikiganiro umusibeje yari yagiranye n'igitangazamakuru, bamubaza ku byerekeranye n'ariya masezerano by'umwihariko yasinyiwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, uruhande rw'u Rwanda n'uruhande rwa Kongo. Impamvu ngira ngo twumva ikintu Kaikwamba yasubije n'umunyamakuru, uyu munyamakuru yabwiye Kaikwamba ngo si ubwa mbere ugiye muri Amerika n'ubundi ku byerekeranye no kunoza ano masezerano. Ati n'ejo bundi wari waherekeje Felix Tshisekedi kugira ngo ano masezerano asinywe hagati y'u Rwanda na Kongo. Ati ese abaturage ba Kongo niki bakwitega muri aya masezerano ejo bundi Tshisekedi yari yasinye na Perezida w'u Rwanda ndetse na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Ndagira ngo wumve amagambo Kaikwamba yasubije hano. Peut s'attendre à ce que évidemment son gouvernement
engagé vis-à-vis de cet accord. Donc le président de la République l'a signé justement et donc de cette manière manifeste sa volonté, sa disponibilité à ne ménager aucun effort pour s'assurer de la mise en œuvre des responsabilités qui nous incombent. Et là, la population congolaise peut en être sûre, mais elle peut aussi être sûre du fait que nous allons insister sur la mise en œuvre. Kayikwamba ngo kumwumvisha amagambo yasubije iki kibazo ndagira ngo wumve igisubizo cyose kirambuye yatanze. Yaravuze ngo guverinoma yacu abaturage bagomba kuyitegaho ko yamaramaje igomba gushyira mu bikorwa ibiri muri aya masezerano. Ndetse perezida wacu Tshisekedi yasinya no masezerano kugira ngo agaragaze ubushake afite ko rwose nta cyo na kimwe kigomba gusigara ari kugaragaza ko yifuriza ibyiza abaturage. Ati ndetse twebwe nka Kongo dusinya no masezerano twagaragaje ko tuzanakora uko dushoboye, tuzakora uko dushoboye kugira ngo abantu bose basinye kuri aya masezerano nabo bazashyire mu bikorwa ibyo basinye. Par le président de la République démocratique du Congo et le président du Rwanda, il faut aussi rappeler que c'est un accord qui a été signé plutôt par 3 chefs d'État, à savoir celui de la République démocratique du Congo, celui du Rwanda, mais aussi celui des États-Unis d'Amérique. Ntago nubwo muri kuvuga ngo ibizashyirwa mu bikorwa nabasinye gusa, atari ko ndagira ngo menye ko abenshi mukunze kuvuga ngo abasinye no masezerano n'u Rwanda ndetse na Kongo, atari ko nagira ngo nkwibutse ko abasinye kuri aya masezerano ari batatu. Hari u Rwanda, hari Kongo ndetse hari na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati bivuze rero ngo buri umwe wese muri aba batatu basinye kuri aya masezerano afite uruhare rwe n'inshingano ze agomba kubahiriza, atagomba guteshukaho. Tariyo mpamvu nk'uruhande rwacu rwa Kongo tubivuga tukabisubiramo ko tuzamaramaza tukabishyigikira ibyo twasinye tukabikora tukabyuzuza 100%. Ati aho ngaho rero niho tuzagerageza kwibutsa n'izindi mpande zombi ubwo n'u Rwanda kugira ngo nabo bubahirize ibyo basinye. Ati ikindi nimuze gusuzugura nanone uruhare rw'umuhuza ari we Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ati nabo bafite uruhare rukomeye muri aya masezerano mu gihe bitagenda neza icyo bagomba gukora barakizi. Ati ndetse tuzakoresha influence yacu nka Kongo kugira ngo ibiri muri aya masezerano bishyirwe mu bikorwa n'impande zose. Aussi insister justement sur le feu, et je pense que ça c'est une attente tout à fait légitime. Notre population, nous allons insister sur la mise en œuvre concomitante du CONOPS, ça veut dire nos efforts pour neutraliser les FDLR, mais aussi de manière simultanée le retrait des troupes rwandaises. C'est à cela qu'on peut s'attendre. Évidemment, je ne veux pas entrer dans... Mu yandi magambo abaturage bacu ba Kongo bamenye ko ikintu cya mbere tuzashyiramo imbaraga twebwe uruhare rwacu by'umwihariko nka Kongo ni ukugerageza tukabanza tugahagarika urugamba, mbega ntihagire abongera kwataka abandi, mbega intambara igahagarara. Icyo nicyo cya mbere tuzakora. Icya kabiri ngo tugomba gukora ni ugushyira mu bikorwa CONOPS. Ibyo bisobanuye ko twebwe nka Kongo ikindi dusabwa ni ugushyira imbaraga mu gukuraho burundu FDLR. Icyo tugomba kucyubahiriza. Ariko nanone ibyo bikaba u Rwanda narwo tugakora uko dushoboye, cyangwa se mu byo tugomba gukora u Rwanda rukahita rubanza rugakura ingabo zarwo ku butaka bw'u Rwanda. Ibyo ngibyo ni by'abaturage bacu bakwitega ba Kongo. Uyu ni Kayikwamba Wagner wabivuga. Wenda sinshaka kujya ku kadetaye ku kandi kubikubiye muri aya masezerano, ariko nkeka ko mu masezerano icyo ari cyo kintu cya mbere cy'ingenzi twebwe nka Kongo kitureba, guhagarika urugamba, by'umwihariko gusenya FDLR burundu ndetse no gukura ingabo z'u Rwanda ku butaka bwacu bwa Kongo. Uyu munyamakuru nanone yaje kongera abaza Kayikwamba Wagner aramubaza ngo ati Perezida Tshisekedi ubwo yari ari kuvuga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Washington yasobanuye ko rwose agiye gukora uko ashoboye ndetse bakabaseriye cyane kugira ngo ano masezerano yubahirizwe. Atari ko Perezida w'u Rwanda ubwo yavugaga kuri iki kibazo mu ijambo rye muri Amerika yavuze ko ngo iyi ari inzira ifungutse nshyashya imbere yabo, cyangwa se inzira ibaganisha ku kintu cyiza, atari ko ishobora kuzabamo ibyiza n'ibibi. Ati ese ibyo ngibyo urabivuga y'iki, mbega niye commentaire wabitangaho? Kayikwamba Wagner yavuze ngo ntago nahita mpfa kubona icyo mbivugaho nonaha, atari ko nkwibutse ko iyi ari intambara cyangwa se ari urugamba rumaze imyaka irenga 30. Ati rero kwituhagarika intambara ntago ari ikintu kitagikorwa ku kanya ngo intambara irarangiye. Niko yasubije Kayikwamba Wagner. Ati uko iyo biza kuba ari byoroshye ntago iyi ntambara twari kuba tuyimazemo imyaka 30. Président Kagame parle de l'histoire, je parle d'une histoire pénible de 30 ans de conflit. C'est qu'en effet, il est difficile de mettre fin à une guerre. Si c'était si facile que ça, on n'en serait pas à 30 ans. Donc, ndetse aribwo yasobanuye avuga ati
ati icy'ingenzi nuko twese tugerageza kubahiriza rero ibiri mu masezerano, naho habayeho gutsindwa twese tukongera tukarebera hamwe ishusho ngari y'icyo twifuza kugeraho kurusha kureba ngo hari ibigenzemo gake cyangwa se bitagenze neza mu byo twari twarihayemo intego. Uyu munyamakuru yaje kongera abaza Kayikwamba Wagner aramubaza ngo abaturage batuye Goma, abatuye Bukavu, mbega muri biriya bice ngo byose byafashwe cyangwa se muri kano kanya biri gukontororwa na AFC M23, ati ese niki nuwe butumwa wagenera abo baturage? Ati ndetse bari gukontororwa na AFC M23 ngo ndetse bashyigikiwe n'ingabo z'u Rwanda cyangwa se n'u Rwanda nk'uko raporo ngo z'umuryango w'abibugezaho zagiye zibigaragaza, ati abo baturage wabagenera ubuhe butumwa? Le premier message que nous avons, c'est un message d'un profond respect vis-à-vis de nos compatriotes qui Kwamba yasubije ngo mbaje ikibazo cyiza cyane, ati by'umwihariko abo baturage bihanganye bari muri ibyo bice n'ubundi ngo birimo intambara, bakomeje kwihangana, bategereje ko igihugu cyazongera kikaba kimwe, ubuyobozi bukaba bumwe, mbega kigakurwa mu maboko y'abahafashe. Ati abo baturage message ya mbere nabagenera ni icyubahiro cyinshi tubagomba. Abo baturage tubagomba icyubahiro kuko bahabaye ahantu habi, bari mu bihe bikomeye cyane, atari ko bakomeje kubyihanganira bakabikorana umurava no kwihangana. Ubwo yabwiraga abaturage bari muri Kivu y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo, imbere na mbere bamenye ko rwose guverinoma yacu abo baturage tubagomba icyubahiro cyangwa se tubahaye icyubahiro, ndetse tunabihanganisha mu kababaro kose n'amakuba bari gucamo muri kano kanya. Ikindi abaturage bari muri Kivu y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo bamenye ko nubwo tutari kumwe muri kano kanya, atari ku buyobozi bwabo tubafite ku mutima, ndetse mu mutwe tubatekereza buri munsi. Rwose abaturage bari muri iriya zone yafashwe, abo bose tuba turi kumwe nabo, ndetse ni nacyo kibazo kituraje inshinga kurusha ibindi nka guverinoma ya Kongo, ndetse turi no gukora uko dushoboye, nta kintu turi gusiga inyuma kugira ngo turebe ko igihugu twakongera tukagihuza kikagira ubuyobozi bumwe, kikava mu biganza by'abagifashe. Ndetse mbizeza ko buri munsi uko umunsi uva hajya hundi tugenda dusatira ku gisubizo cyo kugira ngo ibice byose byafashwe byongere bisubire mu maboko yacu, twongere kuba turi kumwe n'abavandimwe bacu bari mu burasirazuba bwa Kongo nk'igihugu kimwe. Ndetse abaturage turabashimira rwose umurava mugaragaza, twinspira, ndetse turakora uko dushoboye nka guverinoma kugira ngo uwo munsi ugere vuba, Kivu y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo bisire mu biganza by'ubutegetsi bwa Kinshasa. Mbega n'ubutumwa ngo yabageneye. Ibi byose ahanini ni ibiri mu masezerano yasinywe, ni amasezerano ahanini mu bintu bya mbere biyaranga harimo ko ngo ari amasezerano agamije kureba ko amakimbirane amaze imyaka irenga 30 yarangizwa burundu, kuntu ibihugu byombi noneho igihe cyo guhangana kigomba kurangira agakurikira igihe cy'ubufatanye mu byerekeranye no gutezanya imbere mu by'ubukungu, ndetse no gushyiraho uburyo bukomeye bw'uburyo agomba kubaho noneho amahoro y'igihe kirekire cyangwa se arambye, kandi ibintu by'akanya gato. Ndetse nanone ibingibi ari nabyo bikubiyemo ahanini amasezerano y'ubukungu ku bihugu byombi cyangwa se ku bihugu ko ari bitatu, Amerika, u Rwanda ndetse na Kongo. By'ubundi biri muri aya masezerano ni byagaragazaga ko bigomba gufungura inzira n'imiryango y'ishoramari rihambaye, yaba mu Rwanda by'umwihariko ishoramari riri ku rwego rwo hejuru mu gihugu cya Kongo, bikozwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugira ngo ibihugu byose bibashe kugira inyungu bibona mu by'ubukungu, ndetse by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zibashe kubona access ku butunzi buri munsi y'ubutaka bw'ibyo bihugu byombi. Ndetse by'umwihariko hakabamo ko u Rwanda rugomba gukuraho ngo ingamba z'ubwirinzi bashyizeho, Leta ya Kongo igasabwa nk'uko mvishe Kayikwamba bivuga gukuraho burundu uyu mutwe wa FDLR w'abajenosideri. Nubwo ariko bimeze, ariko mu kanya tubonye ko byatangiye kwanga, tubonye ko Leta ya Kongo yakomeje gushinja u Rwanda ko u Rwanda ngo ruri kurasa Kongo ngo bari mu Bugarama ku butaka bw'u Rwanda. Ibyo nibyo twabonye mu tangazo basohoye mu kanya. Ndaje mu kanya, tugeze mu rukerera, tuze gukomeza turebe uko umunsi uri buze kwirirwa, cyane ko dukomeje kubona ku rugamba impande zose zikomeje kugaragaza ko urugamba rugomba gukomeza uko byamera kose, atari ikintu kigiye kwita gihagarara nonaha. Na Kayikwamba ubwo akavuga ngo intambara ntago ari ikintu cyoroshye kwita ihagarara, ati biba byoroshye ntago byari kuba bimaze imyaka igera muri 30 n'ubundi ikintu kijyanye n'intambara n'amakimbirane kiri kuba. Ibuka gukora subscribe, buri kanya turajya tugaruka tubagezaho uko bihagaze, ariko bitatubuza no kureba amakuru ari kubera ahandi hirya no hino, ntago tuguma hano gusa muri Kongo nk'ibisanzwe.